Ibihe byiza kuri mwe mwese mwahisemo gukurikira BTN TV muri aya masaha. Uyu ni umwanya tubagezaho amakuru, akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge. Umukobwa witwa Muhawe n'Imana Fridaus yatawe muri yombi ahakurikiranyweho gukubita murumuna we Badahuje se, ngo bitewe n'uko yagiye ku ishuri atambaye umwenda w'imbere. Naho ubushinjacyaha bw'u Rwanda bwakiriye Jean Paul Mico Myiza woherejwe na Suwede kuburanishwa ku byaha bya jenoside ashinjwa ko yakoze ari umunyeshuri muri kaminuza y'u Rwanda Butare mu mwaka w'1994. Hanze y'u Rwanda turaza kubabwira ko kuva mu gicuku cya none kuwa gatatu imirwano yongeye kubura hagati y'inyeshyamba za M23 n'ingabo za leta FARDC muri teritwari ya Rucuru, buri ruhande rukaba rushinja urundi gutangiza iyi mirwano. Naho mu gihugu cy'u Burundi, leta yakuye ku rutonde habarimo abapfuye bari bakigenerwa umushahara wa buri kwezi. Ikaze mu makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezwaho nanjye umufasha Fabiola ndi kumwe na Irene Ismail ku buhanga bw'ibyuma, tubahaye ikaze. Reka mbibutse kandi ko aya makuru muza kuyasanga ku mbuga nkoranyambaga zacu harimo Facebook na YouTube hose ni BTN TV Rwanda, ndetse kuri website yacu mushobora kudukurikira gatanu kuri gatanu live ariyo www.btnrwanda.com. Ikindi muranyihanganira kubw'ijwi ritameze neza kubera uburwayi. Dutangira n'amakuru twabateguriye ya kuba Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse na Madame Jeannette Kagame ku mugoroba wo ku munsi w'ejo kwa kabiri tariki ya 26 Mata muri Kigali Convention Center bakiriye mu musangiro abahagarariye ibihugu byabo ndetse n'imiryango mpuzamahanga mu Rwanda. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame yavuze ko imyaka ibiri yatambutse batabashije guhura kubera icyorezo cya COVID-19, gusa avuga ko kugeza ubu Rwanda hari intambwe ishimishije rwabashije gutera mu guhangana nacyo. Perezida Paul Kagame yakomeje avuga ko icyorezo cya COVID-19 cyasanze u Rwanda kwari rumaze gutera intambwe ishimishije nyuma y'imyaka 28 y'amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi, aho yazahaje igihugu kigasubira inyuma. Ati icyorezo cya COVID-19 cyasanze u Rwanda rutera intambwe ishimishije nyuma y'amateka yarimbuye igihugu cyacu twese tuzi. Ati nubwo ntawamenye ikizaza mu kwezi gutaha, ariko hari intambwe twateye kandi dukomeje gutera nyuma ya COVID-19. Umukuru w'igihugu yavuze ko mu myaka 28 ishize u Rwanda rutari kubasha gutera imbere iyo rutagira abaturage bagira umuhate, ndetse n'ibihugu bitandukanye byakomeje gushyigikira u Rwanda, ndetse mu gihe u Rwanda rugihanganye n'ibibazo by'abakomeje guhakana, gupfobya, bakanagoreka amateka ya jenoside yakorewe Abatutsi mu mwaka w'1994. Umukuru w'igihugu yavuze ko kuri hariyo nzira yonyine ifasha mu gutsinda amateka mabi. Ati uku ni ukwezi kwa Mata, igihe tugomba kugerageza kwibuka amateka n'ibindi. Ntushobora gutsinda ayo mateka utabashije gushimangira ukuri n'ibihamya kandi ugasobanura ibyo byose mu buryo bwiza. Umukuru w'igihugu kandi yakomeje avuga ko igikenewe ari ukugerageza gukosora bakigoreka amateka, kuko hari ibintu Abanyarwanda bazi neza babayemo kandi babonye. Ati biratangaje kubona abantu bamwe bashaka kutwigisha abo turi bo ndetse n'abo dukwiriye kuba bo, aho niho ibibazo bizamukira. Gusa ariko nubwo dufite ikibazo nk'icyo tuzakomeza kubasubiza mu kinyabupfura. Umukuru w'igihugu yagaragaje ko u Rwanda rwavuye rukamenerwa amaraso n'abana barwo nta ukwiye kugena inzira rugomba kunyura musibye Abanyarwanda ubwabo. Ati iki ni igihugu gito cy'agaciro twarwaniye kandi tukamenera amaraso tukagishyira mu nzira nziza, ntituzagira udutera ubwoba hatabo turibona abo dushaka kuba bo, ntabwo bizagenwa n'undi muntu ahubwo n'Abanyarwanda. Umukuru w'igihugu cy'u Rwanda kandi yagaragaje ko hari byinshi u Rwanda rwakoze birimo gukuraho igihano cy'urupfu, nyamara ngo hari impamvu zose zari zikwiriye zo kugihanisha abakoze ibyaha bya jenoside. Ati nta muntu watubwiye kubikora, Abanyarwanda twe ubwacu twiyemeje kubikora. Yavuze ko ibiraje inshinga u Rwanda kuri ubu ari ukureba imbere ruharanira ejo hazaza ye nabyo Abanyarwanda bifuza ko ibihugu by'inshuti bibafashamo kuguma mu bibasubiza inyuma. Uyu musangiro witabire n'abahagarariye imiryango mpuzamahanga ndetse n'ibihugu byabo mu Rwanda ukaba usanzwe uba buri mwaka.
Muyandi makuru twabategure ka tuyakomereza hano mu mujyi wa Kigali mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge aho mu kagari ka Gatare mu mudugudu bureza umukobwa witwa Muhawe n'Imana Frida usi yatawe muri yombi akurikiranyweho gukubita muri umunawe badahuje se ngo bitewe nuko yagiye ku ishuri atambaye umwenda w'imbere ndahiro Valence Papiara hatubereye maze dutegurira byinshi kuri iyi nkuru Mu gitondo cyo kuri uyu wa gatatu tariki 27 z'ukwa kane 2022 nibwo polisi ishami rishinzwe umutekano mu muhanda batabarije umwana w'umukobwa uri mu kigero cy'imyaka 8 wari urimo gukubitwa na mukuru we witwa Muhawe n'Imana Frida usi mu mudugudu w'uburezi mu kagari ka Gatare mu murenge wa Nyarugenge aho uyu mukobwa yafataga muri umunawe ngakamutera hejuru akagaruka gakubita impanga hasi ibyatumye polisi yari kuri moto ihagarara inajya guhosha ibyikubitwa ry'uyu mwana ubwo twahageraga twahuriye n'umukuru w'uyu mudugudu wa Gatare mwijwi rye nawe dusobanurira ko aribwo kihagera ariko ahamagawe na polisi nitwa kaje kwa Komari hano mu mudugudu w'uburezi akagari ka Gatare mu murenge wa Nyarugenge ikibazo ntago byari bisanzwe kuko uriya ni murumuna we ukubise umwana witwa Muhawe n'Imana Firdausi akana kakubiswe kitwa nzamukosha Scovia nzamukosha Adija ariko ikibazo nkuko nani ndi kukibaza hano kuko nibwo nkihagera ngo ni umwana yaravuye ku ishuri sinzi ikibazo cya kibayeho niyo mpamvu mpamagawe na polisi niyo mpamvu sinzi ibijya mbere biransaba ko ngiye nabo kagari ngamugiye n'abahamya baze kugira tumenye ibijya mbere sinzi ibijya mbere bamwe mu baturage bari bashungereye banze gukiza uyu mwana nabo bavuga ko batari kujya guhosha iyi ntambara ariko bakavuga ko batewe intimba n'agahinda n'ikubitwa ry'uyu mwana w'umunyeshuri ngo wakubitwaga na mukuru we ngamuziza ko yagiye ku ishuri atambaye ikariso banyita Mutoni ukuntu bigenze umwana aragiye ku ishuri ava ku ishuri avuye ku ishuri uriya mukobwa nyine amubwira kuki uvuye ku ishuri umwana ahita amukubita urushyi aramubwira kuki wagiye na kariso wambayemo imbere undi amubwira nari nibagiwe niko kumukubita rero akajya amukubita hasi na bindi bintu kuki mwabirebera ngo umwana ntibamukize iyo polisi itaza byari kugenda bite ngiye kuyakura umeze gutya ntabwo nari kumwegera kubera uriya mukobwa umujinya yari afite twahamagaye umuhungu aza bari we aza kumukiza bitewe ukuntu yamukubitaga yari arimo no gupfa kuko yarimo kumukubita nabi gute yamukubitaga ku gikuta no kuri fondasiyo oya nibamufunge kuko yakabije ntabwo ari ubwa mbere yaba mukubise cyangwa ubwa kabiri ntabwo ari ubwa mbere amukubita buri munsi iyo nyina yamusize aramukubita kandi abamuzize ubusa gusa ubwo umuntu uhohetera murumuna we kandi amurerera umwana buri uriya mwana ubona afite mutoya nuwe murumuna we niwe wirirwa umubungana hano ubwo se uwo mukobwa uravuga ko ari umuntu cyaya noneho yaramubwiye umwana avuze ngo ndabibwira mama ngo mwese ndabicana we na nyina nose ubwo mukobwa urumva ashaka iki ati akica abantu dore uyu muhungu niwe wabakishije yanze kumurekura yewe matungutse nsanga abantu bahagaze ku muhanda w'abagabo babiri babirebera noneho kubera ko ntuye muri aka gace nge mbazi ndamanuka ndagenda rero ndambwira Fili turi ababyeyi naye nubwo ababyeyi utagejeje igihe ariko si kuri abahana rwose wihana umwana gutyo yari afite ikimamiyo aterura kubita hasi umugongo n'umutwe inyuma na rwose byatubabaje iyi mu muganirize nsanze umubyeyi ari umunyamakosa ntabwo ari kuri abahana kandi na ikosa umwana nta ikosa yari afite nimba bari bamwirukana Minervale yari kumwumva kaje guha kwa Omari umukuru w'uyu mudugudu yatangaje ko ikigiye gukurikiraho ari ugukora raporo bakayishyikiriza kagari ubundi uyu mukobwa Muhawe n'Imana Frida usi akaba yakurikiranwa n'amategeko guhohotera umwana ni ikosa kandi umuntu wese uhohoteye umwana agomba guhanwa niyo mpamvu tugiye gukora statement maze ubuyobozi bwo hejuru ariyo RIB nayikore akazi kayo kwegereye nyina waba bana adusaba ko adashaka kugira icyo atangaza mu buryo bw'amashusho ariko avuga ko izari ingaruka z'uko yabyaye abana badahuje basi niba ni polisi mpamagara nyine nuko mpamagara ngiye umutima wanjye urikanze bati siko none nari ngiva kurangura bati kanze nyine njye kureba ikibaye cyama vandi kanze ngo byize kuri pe buriya niyo wabura n'umugabo uzamara induka zavanga abana bawe
iyo wababyaye ku mugore batandukanye bahuje se barakundana ariko badahuje se ndago bakundana iyo uri umugabo akababyara barakundana ariko yo ari umugore ndago bakundana Ibi bibaye mu gihe inzego zitandukanye ndetse n'abaharanira uburenganzira bwa muntu badahwema gusaba abaturage cyangwa se ababyeyi kwirinda gukubita umwana bibabaje cyangwa se bishobora kumubyarira ubundi burwayi mu gihe muhawe n'Imana Fridausi we yavuze ko ibi yabikoze bitewe n'umujinya aterwa na murumuna we ubudashaka kujya kwiga akabavuga ko arimo kwicuza kuba yabikoze agasaba imbabazi kadashobora kuzabyongera BTN TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valensi Papi kuri uyu wa gatatu tariki ya 27 Mata umwaka 2022 ubushinjacyaha bukuru bw'u Rwanda bwakiriye Jean Paul Mico Myiza uyuzwe nka Mico yoherejwe na Suède kugira ngo kurikiranwe n'ubutabera bw'u Rwanda ku byaha bya genocide hakekwaho saa 12 n'igice nibwo indege itwaye Mico Myiza yasesekaye ku kibuga mpuzamahanga cya Kigali uyu Jean Paul Mico Myiza akaba yaravukiye cyagwa mu karere ka Huye mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi mu mwaka w'1994 yaratuye mu murenge wa Tumba akaba yari umunyeshuri mu mwaka wa kabiri mu yahoze ari kaminuza nkuru y'u Rwanda mu ishami rya Pride Science muri kaminuza yari muri komite de crise itsinda ryari rifite inshingano zo gushakisha ndetse no kumenyekanisha abatutsi bagombaga kwicwa hakaba hari muri urwo rwego yagize uruhare muri genocide mwaka 2020 nibwo ubushinjacyaha bukuru bwa Repubulika y'u Rwanda bwagaragarije Suède uruhare rwa Mico muri genocide maze busaba ko yazanwa mu Rwanda akagezwe imbere y'ubutabera n'abunganizi be Thomas Bodstrom ndetse na Hannah Larson Lamp bari batambamiye icyemezo cy'urukiko bavuga ko ubutabera bw'u Rwanda buciriritse gusa uyuregwa yabaye mu mujyi wa Gothenburg mu myaka igera kuri 15 yasabye ubwenegihugu bwa Suède ariko arabyangirwa hashingiwe ku kuba ari umunyapolitike akaba yaratawe muri yombi nyuma y'aho u Rwanda rusabye ko yoherezwa kubera akekwaho uruhare muri genocide yakorewe abatutsi mwaka w'1994 ubushinjacyaha bumukurikiranyeho ibyaha bya genocide ubufatanyacyaha muri genocide ndetse n'ibyaha byibasiye inyokomuntu kuva mu mwaka w'2020 umuvugizi w'ubushinjacyaha Nkusi Faustin yatangaje kuri urwego rushimira inzego z'ubutabera mu bwami bwa Suède bwemeye kumwohereza ubutwererane ndetse n'ubufatanye mu by'ubutabera n'uruhare rwabo mu kurwanya umuco wo kudahana ku rwego mpuzamahanga Suède kandi icumbikiye batatu bakatiwe igifungo cya burundu bahamijwe ibyaha bya genocide arimo Theodore Rukeratabaro wakatiwe mu mwaka 2018 Claver Berinkindi wakatiwe mu mwaka 2017 ndetse na Stanislas Mbane Nande wakatiwe mu mwaka 2013 reka dutumikira abadutumye turagaruka mu kanya n'andi makuru twabateguriye BTN Event Live uburyo bugufasha kuba gukurikira imbona ngubona ibirori inama n'indi mihango itandukanye live kuri televiziyo cyangwa imbuga zitandukanye nka YouTube Facebook na private link nabifuza kwamamaza ibikorwa byabo nibatugane waduhamagara kuri 0788452045 cyangwa 0788672645 BTN turayoboye muri services za live
Mubyeyi, urashaka ko umwana wawe yiga neza akabona amahirwe yo gukomereza amasomo ku rwego mpuzamahanga? Yego, nkurangiye Kigali Excellent Tourism and Hospitality Academy KETHA, kwigisha abanyeshuri amahoteli n'ubukerarugendo mu byiciro bitandukanye, abajya mu mwaka wa kane, uwa gatanu, uwa gatandatu muri tourism na culinary arts. Kwakira kandi abiga ubutetsi mu gihe gito, short course in culinary arts. Dushyira imbaraga muri pratique bari ku ishuri, ndetse tunabashakira stage ku mahoteli ndetse n'ibigo by'ubukerarugendo dufite itanya amasezerano. Ku bufatanye kandi na kaminuza mu birwa bya Maurice ndetse na Dental College yo mu Buholandi, kohereza abanyeshuri bacu gukomereza amasomo mu birwa bya Maurice ndetse no mu Buholandi. Iri shuri riherereye Kimironko mu karere ka Gasabo, inyuma ya Beka, munsi y'urusengero rwa Four Square. Rwanda ndetse no kuri website yacu ariyo www.btnrwanda.com. Mu karere ka Gasabo abatuye ndetse n'abakoresha umuhanda uva Karuruma werekeza mu Cyuga baratabaza ngo bitewe n'ikiraro kimaze igihe cyararidutse, ibi ngo bigahagarika imihahirane hagati y'abaturage ndetse n'abacuruzi bazaga kurangura ibicuruzwa n'imodoka, dore ko ngo kuri ubu ubucuruzi burimo gukora bifashishije amagare ndetse no kwikorera ku mutwe. Ndahiro Valence Papi arakomeza tubwira byinshi kuri iyi nkuru. Niba wazanaga ibintu uciye kuri iki kiraro pakisima, isima kugira ngo uyigeze aha ngaha ni ukwizengurukana mu Gitega cyangwa Irubingo. Imodoka yagupakiraga imizigo izajya ipakira toni imwe, yapakiraga toni eshanu kugira ngo izenguruke ruguru iriya. N'abatuye n'abakoresha kino kiraro umunsi ku wundi barimo gutabaza ngo bitewe n'igihombo bamaze guterwa nacyo kuva cyakwangirika, dore ko cyatangiye kuriduka ngo hagakorwa n'amaraporo ariko ubuyobozi ngo bugaterera agati mu ryinyo. Bamwe mu baturage baganiriye natwe umva uko babigarukaho. Ikibazo gihari rero cy'iki kiraro reba cyaguyemo, kandi abanyeshuri bacu niho babasha guca bajya ku ishuri, natwe ubwacu niyo nzira ducamo tujya guhaha. Nta yindi nzira rero twabona twacamo, kuko kiramutse kinaguyemo ntitwabona inzira. Impungenge rero dufite, dukeneye ubufasha kugira ngo babashe kudufasha, abanyeshuri bacu babashe kujya ku ishuri, n'ibihaharwa bibasha kwinjira hano bibona aho bishobora kunyura. Niyo mpungenge dufite. Ingaruka zirahari zo, kuko nk'imodoka zazanaga ibirayi n'ibitoki ntabwo ubwo zizongera kujya zihanyura. Iki kiraro kirahenze hatagiyemo imbaraga za Leta ntabwo cyakunda. Amahirwe umuturage ni uruhe mu ikorwa ry'iki kiraro? Abameze n'imbaraga z'abaturage, noneho Leta nayo igashyiraho ibyayo. Iki kiraro cyangiritse hambere, ndumva haba hashize nk'amezi abiri kimeze gutya mu ruhande rwo hakurya hariya, ariko noneho abayobozi baraje bakigezeho bari barabibonye, ahubwo twari tuzi ko bitakagombye kugeza iki gihe kitari batari baza kukiraba ngo bari bakagikora. Abayobozi bahageze ni bande? Abayobozi bahageze ni ab'ijari, ntago amazina nayamenya, ntago nyazi. None se iki kiraro ko aricyo banyuragaho batuzaniye ibyo kurya, imodoka zikajya kubihaha i Kigali zikabizana, none ubu ngubu igihe kimaze kuba gutya ni ukuba twiyicariye nyine twituriza tukabyihorera. Si abaturage babibona muri iri shusho gusa, kuko abacuruzi bambutsaga ibicuruzwa baciye kuri iki kiraro nabo barirayo kwarika ngo bitewe n'uko ibicuruzwa bibasaba gukora ingendo ndende, aho babitangaza mu gahinda kenshi. Cyari kimaze nk'umwaka tubitangamo raporo, umurenge uvuga ko bazabyoza mu karere, akarere kakavuga ko bije batabishobora ngo umujyi wa Kigali uzakidukorera. Naho duherukana kuvuganira n'ayo makuru duheruka. Nk'abacuruzi mubona bimaze kubateza ikihe gihombo? Igihombo kirahari gikabije, kuko niba wazanaga ibintu uciye kuri iki kiraro pakisima, isima kugira ngo uyigeze aha ngaha ni ukwizengurukana mu Gitega cyangwa Irubingo. Imodoka yagupakiraga imizigo izajya ipakira toni imwe, yapakiraga toni eshanu kugira ngo izenguruke ruguru iriya. Urumva rero igihombo kirahari, niba wazanaga imifuka icumi uzazana imifuka itanu kugira ngo imodoka ibashe kuzenguruka. Kuzenguruka bitwaye iki? Kuzenguruka transport ni hanini cyane, ni ukuvuga ngo wazamuka Karuma ukazenguruka ku kigo cya gisirikare ugaca Irubingo ukamanuka Nyakabungo ubuhiza na Nyakabungo, ni ukuvuga buzengurutse utugari tugeze muri tuni. Kandi ubundi twazamuka Karuma ukazamuka Karuma Gihogwe ukaza ukagera ahangaha ni ibirometero birindwi uvuye Nyabugogo. Iki kiraro kigabanyije imidugudu ibiri yo muri uyu murenge wa Jari ndetse kigaherezanya n'akarere ka Rulindo mu majyaruguru y'u Rwanda.
umwe mu bakuru b'umudugudu waha nawe avuga ko batahwemye gutanga raporo yemwe ngo n'abadepite bakaba bazi iki kibazo ngarika ibijyanye no gukorwa bikaba byarabaye muti wa mperezayo ni ku bundi kaje amastan sirasi andi umuyobozi w'umudugudu waruhiye kibazo cy'iki kiraro rero twagijije ku nzego zose yaba iz'umurenge n'iza kagari n'abadepite baza kudusura twatanze icyo kibazo tuvuga ko iki kiraro kimaze igihe kinini cyaratengutse niko mubona ubu ngubu rero cyatengutse n'ubundi ko bimaze igihe kinini kuko abayobozi bose barabizi kuko muri raporo dutanga ahantu hose iki kiraro tugishyiramo kandi iki kiraro kiduhuje umudugudu wa Rugina kikaduhuza n'akarere ka Rulindo ubwo rero ni ukuvuga ngo imihahiranire yabaye mikeye yagabanutse urabona ko imodoka ziza zigakatira ahangaha kubera iki kiraro umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Jari Bucyana Alex ku murongo wa telefone yashimangiye ko ngo hari itsinda ryagiye kugenzura ibijyanye no kwangirika kw'iki kiraro nubwo avuga ko kigiye gukorwa ariko nta cyizere bitewe n'uko nta gihe runaka gifatika yigeze atangaza nkuko bivuze papi kiriya kiraro ntabwo kimaze igihe kirekire cyangiritse ngo kuba byarahagaritse n'ingendo ntabwo ari iki imodoka zitwaye ibicuruzwa ntabwo bishoboka ko zahambuka ejo bundi imvura yaguye ejo bundi niyo yatumye wenda hongera kugira ikibazo kandi ingamba zafashwe zo kugira ngo bikorwe mu tuvugana itsinda ry'abatekinisiye n'abajeniyeri bariyo n'ubu ushatse wagerayo ukareba n'ibyangijwe n'imvura muri ejo bundi biri gukosoke vuba biratwara nk'igihe kingana iki kuba ibijyanye no kunoza imihahiranire biraterwa n'ibyo abatekinisiye bagiye kureba n'akazi gahari n'igihe bagiye gukorera ibikorwa remezo bimaze kwangirika cyane cyane higanjemo imihanda bitewe n'ikibazo cy'imvura nyinshi irimo kugwa ntabwo kigaragara muri uyu murenge wa Jari muri aka karere ka Gasabo gusa mu gihe abaturage bavuga ko kwangirika kw'iyi mihanda n'ibi bikorwa remezo ahari nari uko ubuyobozi buba bwarabateye umugongo bagasaba ko leta yakagombye kugira uruhare rufatika mu kubungabunga ibikorwa remezo kandi ngo nabo bakaba biteguye kugira icyo bakora ku mbaraga nke n'ubushobozi baba bafite nk'abaturage BTN TV mu murenge wa Jari wo mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valens Papi arakoze mugenzi wacu Ndahiro Valens Papi tuvuye mu karere ka Gasabo reka twerekeze mu karere ka Nyarugenge umuturage witwa Mukana Zimiza Konsola atabaza ni nyuma yuko agiranye amakimbirane n'umuyobozi ushinzwe imibereho myiza y'abaturage muri uyu mudugudu nyuma ngo hakamushinja ingengabitekerezo ya genocide kugira ngo hamufungishe mu gihe ubuyobozi bw'akagari buvuga ko iki kibazo bukizi ku ruhande rw'ubuyobozi bw'uyu murenge batuyemo bwo butangaza ko butakizi inkuru irambuye na mugenzi wacu Hiradukunda Jeremy kibazo nubwo ngiye kwitangaza amakuru ko nibintu bishobora kurara hanze nabuzani wanyu kuri BTN mukacumbikira Mukana Zimiza Konsoleo tuye mu murenge wa Muhima akagari ka Kabeza umudugudu w'ikaze aratabaza nyuma yuko umuyobozi witwa Niyibigiza Rine ushinzwe imibereho myiza y'abaturage bagiranye amakimbirane gusa uyu muyobozi ngo akaza guca inyuma akamugerekaho icyaha cy'ingengabitekerezo ari naho uyu muturage ahera avuga ikibazo cye ndetse anishinganisha iki cyumweru tuvuyemo navuye ahantu mvuye mu kirori nkura n'umumama ntabwo yambwiye amagambo ari meza arambwira ati ese Mukana Zimiza warabyaye ndamubwira ati narabyaye ati nari nzi ko umwana amutaye muri toilette njye mubwira ko ntatu umwana wanjye muri toilette ntungurwa no kumva uwo muntu twagiranye ikibazo nari nzi ko cyarangiye ari kuvuga ko navuze ibintu by'ingengabitekerezo njye nkimara kubyumva narahabutse mbaza abaturage duturanye ntese icyo kintu mwaracyumvishije bansobanurira ko ibyo navuze nabivugiye ku mugaragaro nta kintu babiziho barambwira se kubera iki inzego z'ibanze zo hasi zitaza gukemura icyo kibazo ndababwira nti ngewe numvishije ko yagiye ku kagari bagateraho kashe ni none ubu ngiye kugeza ubu ntago ndi kurya sindi no kuryama nimba umuntu ari kunshyiraho ingengabitekerezo ntazi umuntu wabimbwiye ni umunyamakuru mu mudugudu iwacu bitizaye ambwira ko uwo muturage yamushyiriye igipapuro ngo agisinyeho akanga kugisinya atasinyira ibintu atazi nanjye rero ntago nari gukomeza kubicecekana nimba umuntu yifuza ko njye najya gufungwa nkafungirwa ibintu ntazi yifuza kwishinganisha mukamvuganira kuko njye ndi kuzira ibintu ntazi yewe n'amatora nayikorera n'ubu mbahaye amakuru simfite
ndahangayitse ko ntari bunaryame ngo nsinzire mbibabwiye mpangayitse isakoshi ndayigendana ibirimo ikigoma cy'umwana ku buryo isaha ku isaha mba niteguye ko nafatwa nkajya gufungwa ntazi ikintu ndi kuzira. Abaturanyi b'uyu mukana zimiza konsore bavuga ko koko uyu muyobozi yabazonze ndetse agenda n'abatsikamira bya hato na hato n'abana babo bakakomeza kugenda bafungwa batakira ubuyobozi bw'akagari ngo ntibugire icyo bubafasha. Aba baturage babugarukaho muri ubu buryo nta muntu uganira nawe mu mudugudu ubundi akora ibyo yishakiye yumvisemo uyo yakwanze aba yakwanze nyine twashasabaga ubuvugizi bakatuvugira kajya reka kubangamira abantu iteka yuriya mugore njyewe nabonye ari umugome to afite ubugome bw'indengakamere agambana agafungisha n'abantu ubu rero ahuko abantu bagiriye umugisha nawe bakamufunga kubera ko ibyo akora ni byinshi bibi kandi agahindukira akabwira ubuyobozi akagaragaza akereka ubuyobozi ko ari umuntu mwiza kuvuga ngo kuva n'ubundi ageze mu mudugudu ntago wigize ugira amahoro ni ukuvuga ngo igihe cyose tugira ibibazo nawe ugasanga arakunganisha abaturage n'abandi akitwaza icyo ari cyo ngo ari umuyobozi ugasanga ni nacyo adukandagiza avuga ko ntaho dushaka kujya kurega kuko umurimo mudugudu yagakoze n'ubundi niwo uwukora umuntu wibera aho ngaho gusa ariko mu by'ukuri ni umugome yirukanisha abantu mu mazu uwo yanze ntago yakumva ko yabaho cyangwa ngo umwana wabeho abana yarabafungishije abandi umwana yavuye ku ishuri ni ukuzamubaza amagambo kugira ngo azabone icyo akora kuri izo mpapuro mpimbano ze yandika za buri gihe twagerageje kuvugana n'uyu muyobozi ushinjwa gutsikamira abaturage inshuro zose muhamagaye ntiyabashije kutwita Ingabire Rufonsine umuyobozi w'akagari ka Kabeza aba baturage bashinja ko nta kintu na kimwe abafashe iyo bagiye kumuregera we yavuze ko iki kibazo akizi yandikiye uyu muyobozi mugenzi we gukomeza mu nzego zo hejuru ngo kandi BTN TV atari ubutegetsi ngo nta kintu babafashe wasabye raporo yarayikorewe kugira ngo ubu yakijyanye ku nzego zifitiye ububasha niba abaturage baza kuregera BTN nk'aho baje kuregera ubuyobozi bwite bwa leta akagari karakora umudugudu urakora umurenge n'ahandi abo baturage bavuga gutyo ngo niba bumva ibibazo ntibikemurwe n'itangazamakuru ariko ku rwego rw'akagari nta bibazo biri muri uwo mudugudu. Mukandori Grace umuyobozi w'umurenge wa Muhima tumuhamagara ku murongo wa telefone yavuze ko iki kibazo atarakizi adusaba iminota mikeya akabanza akabaza iby'iki kibazo nyuma akaza kudusubiza agafungwa nande kuko nta muntu turafunga twebwe ko nta muntu turagira wagaragaraho kenshi ingengabitekerezo ababeshi wampaye iminota mikeya nkabibaza ese niba ubuyobozi bw'akagari buvuga ko iki kibazo bwakigeje mu nzego zibakuriye mu gihe ubuyobozi bw'umurenge bwo bukomeza kuvuga ko iki kibazo ntacyo buzi iki kibazo kirakemurwa nande ngendi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Mutumenyereye nka Kamegen ariko ku rugerero rwa gisimenti twahambariye ipeti rishya rya Kamegen Plus. Muri Kamegen nshya twabazaniye ba mucoma ba mbere bose bo mu gihugu bakokereza neza ifi ya rubwo munsi z'ingaro inkoko utibagiwe n'umwihariko wacu w'akabenzi gahiye neza apana ka kandi gakura muzita ku bakunda igisope namwe ntago twabibagiwe kuko kuva kuwa kane kugeza ku cyumweru tuba tubafitiye bandi icuranga neza ikagusubiza muri bya bihe harebera ruhago ku maikra manini umeze nk'uwibereye ku kibuga. Abifuza kutugana mwadusanga ku gisimenti ku muhanda w'amabuye muri metero ijana umanukiye ku ikorosi rirebana na Airtel. Wanadusanga kandi ku ishami ryacu riherereye Remera mu Giporoso ku muhanda neza kuri metero ijana na mirongo itanu uvuye kuri feruje zigana kuri Zigama cyangwa ukadusanga ku ishami ryacu riherereye Kicukiro ku muhanda ujya Kagarama. Urashaka kunezeza umuryango wawe kuri Pasika ubaha impano itibagirana gura televiziyo za rutura za Star Times zikunzwe cyane ziramba kandi zigezweho ucomekaho flash disk ukanareba shene zo mu Rwanda ku buntu. Izo ni za flat screen zifite puze 32 za digitale ziragura ibihumbi ijana na 99 na 900 yonyine cyangwa ibihumbi 212 na 900 uyiguranye na dekoderi ya Star Times ndetse ni za puze 43 ziri smart zifata wifi ukanayikoresha nka mudasobwa uri mu rugo iragura ibihumbi 359 yonyine cyangwa ibihumbi 372 uyiguranye na dekuteri ya Star Times. Mu
mwadusanga ku kicaro cya Star Times ku Kimihurura no ku mashami yacu ikimironko imbere ya gare na Nyabugogo ku mashyira hamwe no mu karere ka Rusizi mu mujyi wa Kamembe no kuba dealers bacu baherereye mu gihugu hose. Now yes phone imena mukubagezeho telefone za rurangiza twabaza byizi higa muri byose Phantom X kabuhariwe mukesha amafoto kubwa kamera ya megapixel 60 ndege ububiko bw'amashiga 256 umuvuduko warame y'amashiga 8 na android ya 17 n'izindi nyinshi nka come on 17 pro spark 7 ku giciro cyo hasi cyane twashyiramo antivirus n'andi ma application yose hifashishijwe imashini yabugenewe ukanaha n'izindi mpano zishimishije tubafitiye proposiyo ihebuje aho ukora telefone ugahabwa indi ya kabiri dukorera mu mujyi hafi ya City Plaza hari icyapa kinini cya telefone cyanditsemo Yes Phone na Nyabugogo mu mashyirahamwe iruhande rwa Airtel Center ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0788 21 23 25 muri Yes Phone umukiriya ni umwami. Turacyari mu makuru havugwa hano mu Rwanda kuri BTN TV. Abahinzi b'urusenda baratangaza ko mu gihe cya mbere ngo batari bazi umusaruro w'urusenda uburyo uboneka, ariko kuri ubu bakavuga ko basigaye bariteje imbere, dore ko basigaye basagurira n'amasoko. Aho abagane na BTN TV aba batuye mu karere ka Kayonza mu mirenge itandukanye bavuga ko kuri ubu basigaye bohereza urusenda hanze y'u Rwanda ndetse bikabafasha mu kwinjiza gatubutse. Mugenzi wacu Jean Paul Imanirankunda yaganiriye nabo maze dutegurira inkuru ku buryo burambuye. Abahinzi bo mu karere ka Kayonza bavuga ko mbere batari baramenye ibanga ni mu buhinzi bw'urusenda, ariko kuri ubu bakaba baramaze kumva uburyohe bw'ifaranga ndetse na bagenzi babo bibumbiye mu yandi makoperative bakaba baratangiye kuyoboka ubu buhinzi. Uyu ni Bazira Kete Honest na Mukanda Isenga Dansira. Iki gishanga twagihingaga kitagira amazi. Noneho bityo ntikibashe kubona umusaruro kubera ko kitari gifite amazi. Kuri ubu ngubu bimeze bite? Ubu ngubu uko biri amazi tugenda tuyasaranganya buhoro buhoro, ariko mu bigaragara amazi ni make, ariko noneho kubwo gukoresha amatsinda y'amazi agenda akurikiranye amatsinda. Amatsinda ari muri koperative. Twahinze gitari esheshatu, abahinzi babona amafaranga bakuyemo bakemura ibibazo byo mu rugo, bakemura ibibazo byabo bwite, ndetse baranizigama babona igihingwa cy'urusenda ni ikintu bashobora kugira igihingwa icya mbere gitunga urugo, kuko umuntu waruhinze abasha kugura ibintu bikimunira urugo, akabasha kwihaza mu biribwa. Icya kabiri asevinga amafaranga mu rugo akagira amafaranga. Icya gatatu ni cyiza no ku gihugu kuko cyongera amadovize kuko kigurishwa hanze. Ikindi cya kane gitanga akazi ku bantu benshi bakikije aka gace dukoreramo. Bamaze kubona rero amafaranga avuyemo, bamaze kubona inyungu zikirimo, nibwo twabashije kwagura ziva kuri gitari esheshatu ibasha kugera kuri gitari 150. Mu buhinzi wasangaga urubyiruko rutitabira, ariko kuri ubu rwatangiye kugenda ruhinduka, aho urubyiruko rusigaye rwegera ababyeyi babo bakawigiraho uburyo nabo bagenda bayizamura mu buhinzi. Yewe kuri ubu usanga urubyiruko rwinjiye mu buhinzi bituma umusaruro wiyongera, kuko rufite imbaraga zo kuba rwakora kandi rugakora cyane. Habimana Cedric ni umuyobozi w'itsinda Icyerekezo rikorera mu karere ka Kayonza. Twe tuvuye ku ishuri twe dusoje kwiga, tubonye amahirwe aho yarasigaye mu buhinzi, gusa twabigiriwemo n'ababyeyi bacu hano bakora muri koperative. Tubona ko igihingwa cyo bari guhinga ni gitanga umusaruro kandi gitanga n'amafaranga. So niko kuvuga ngo reka dushinge itsinda natwe dukoreremo, baduha umurama turatera, amafaranga twavanyemo twese dukodesha tukahariya tuhahinga inanasi. Abakozi bari hafi ku bufatanye n'umushinga Kiwimpu nyuma y'uko boherejwe mu gukorera mu matsinda y'abahinzi, kuri ubu abahinzi bavuga ko babagiriye akamaro kuko babahuguye byinshi. Ubwo rero yaraje aranyigisha, anyigisha kuzuza mu bitabo, anyigisha uko basohora amafaranga, uko bakarasa ziriya resi. Birangiye nabikoze neza nyine, kuko nabikoze neza ndanabimenya, mpita menya ko niwanjye mu rugo ngomba kugira igitabo cy'umurima. Nkawutarasa nkamenya abakozi nakoresheje, nkamenya amafaranga bakoreye, nkamenya niba nasaruye
abakozi nakoresheje muri rusange noneho nazamara ku gusarura ngurishije nkazamenya ngo nungutse ibi mu murimo wanjye nahe ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Riafu ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Riafu aba bakozi bafite inshingano ku ruhande rw'ubuyobozi bwa Riafu aba bakozi bafite inshingano zo gufasha amakoperative ndetse no guharanira ko umusaruro wabo biyongera kandi ugashakirwa amasoko umunsi wa none aho bavuye naho bageze nibwo bwa mbere uyu mwaka bwa mbere muri koperative abonetse inyungu kandi abonetse inyungu iyi koperative nta mafaranga isiga ya fonctionnement makuki ku kiro cy'umuhinzi bagabanye inyungu ejo bundi abantu bose bayibonamo ku buryo kugeza uyu munsi wa none twungutse abanyamuryango bashya batatu twabonye harimo urubyiruko babiri muri no value chain y'urusenda hano abantu batari abanyamuryango bari mu rubyiruko mfitemo abantu bagera nko muri 24 hamya nashidikanye ko nabo bamaze kubona ibyiza bya koperative bazaza ku nshingano zacu navuga muri makeya ko ahanini ni ugufasha koperative mu rwego rw'imicungire n'imiyoborere ndetse no kubahereza ubumenyi baba bahinzi ku bijyanye no kongera umusaruro mu bwiza n'ubwinshi tubigisha tekinike zigezweho tubafasha uwo musaruro ubonetse kubahuza n'amasoko ubuhinzi bw'urusenda bumaze gutezwa imbere mu Rwanda aho baruhinga hanini usanga barasinyanye amasezerano na za kompanyi zohereza umusaruro mu mahanga ariko kuri ubu bamwe mu bahinzi nabo bakaba bafite ingamba zo kongerera agaciro umusaruro wabo hakorwa inganda ziciriritse BTN TV mu karere ka Kayonza narimani na Unda Jean Paul Ikaze mu makuru avugwa hanze y'u Rwanda na makuru tugiye guhera muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kuva mu gicuku cya none kwa gatatu imirwano yongeye kubura hagati y'inyeshyamba za M23 n'ingabo za leta FARDC muri teritwari ya Rucuru buri ruhande rukaba rushinja urundi gutangiza iyi mirwano Colonel Njike Guillaume Kayikivugira ingabo muri Kivu ya Ruguru asubirwamo n'ibinyamakuru byaho yatangaje ko M23 ryo yateye ibirindiro byabo hagana saa 9 z'ijoro naho Meja Wiringo muvugira M23 yabwiye BBC ingabo za leta zateye ibirindiro byabo maze bararwana imirwano yavuzwe mu duce twa Bugusa na Cengero muri Rucuru ibinyamakuru muri Kivu ya Ruguru biravuga ko hari abaturage bamwe bavuye mu byabo bagahunga ibiro bya Perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo byatangaje ko ibiganiro hagati yabyo n'inyeshyamba zo mu ntara ya Kivu yepfo ya Ruguru ndetse na Ituri bikomeje none kuwa gatatu Nairobi iyi mirwano ikaba yongeye kuvugwa nyuma yo kwa M23 ikuwe na leta mu mitwe y'inyeshyamba yo mu burasirazuba irimo kuganira na Nairobi kubera kurasana kwabayeho muri weekend ishize inama y'abakuru b'ibihugu mu cyumweru gishize yemeje ibi biganiro ivuga ko abazanga kubyitabira no gushyira intwaro hasi bazarwana n'umutwe w'ingabo z'akarere bemeje kuhita ushyirwaho ibiganiro bikaba byaratumiwemo abahagarariye imitwe irenga 20 inyeshyamba nta kinini birageraho nyuma y'iminsi 5 bivuze ko bitangiye kubera ingorane zabayeho mu kugeza abahagarariye izo nyeshyamba i Nairobi benshi mu bahagarariye izo nyeshyamba bashije kugera i Nairobi kuwa kabiri babifashijwemo na MONUSCO ndetse na leta ingabo za leta ya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo zatangaje ko umutwe wa FRPI uyukorera mu ntara y'Ituri ari wo wonyine muri iyi ntambara wohereje abo uhagarariye muri ibi biganiro bireba imitwe y'Abanyekongo gusa inzobere za ONU zivuga ko mu burasirazuba bwa Repubulika iharanira Demokarasi ya Kongo abarirwa imitwe irenga ijana yitwaje intwaro irimo imitwe nka FDLR Red Tabara cyangwa se HDF yo mu Rwanda u Burundi ndetse na Uganda Muyandi makuru havugwa hanze y'u Rwanda guverinoma y'u Burundi yatangaje ko yakuye ku rutonde abantu 750 bahembwaga mu buryo budasobanutse barimo abapfuye mu gihe igisuzuma dosiye zabo nkuko byatangajwe na minisitiri ushinzwe umurimo n'abakozi Dr. Tadendi Kumana mu kiganiro yagiranye n'abanyamakuru ku munsi w'ejo kwa 26 mata kuvana abo bose ku rutonde ngo byakozwe mu mezi 6 ashize aba barimo habahembwaga badakora cyangwa se abahinduye akazi cyangwa abandi
abakora ariko bahembwaga umushahara w'ikubye inshuro ebyiri ku kwezi ndetse nabo byagaragaye ko bari bagihembwa kandi barapfuye. Dr. Ndikumana uko radio ijwi rya Amerika ryabitangaje yagize ati hari urwego rw'ubugenzuzi aho dukomeza kureba niba abakozi duhemba bakora koko, atugasanga rero umuntu arahembwa ntakora ntumukureho. Ati nicyo gituma amadosiye 750 yahagaritswe, duhagarika imishahara kugira ngo tubanze turebe ko umukozi arimo arahembwa hari kakora koko. Ministri Ndikumana avuga ko haba hari abagumye kuri uru rutonde bitewe n'amakosa y'ikoranabuhanga cyangwa se bikaba byarakozwe ku bushake bw'abashinzwe abakozi. Yasobanuye ko abakozi basakura leta muri ubu buryo ari benshi kandi bakwiye kugezwa mu butabera. Mu yandi makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Ubudage bwatangaje ko bugiye kohereza muri Ukraine intwaro zikomeye hagamijwe gufasha iki gihugu guhangana n'ibitero by'Uburusiya nyuma y'igihe bushyirwaho igitutu mu gihe ibijyanye n'aho buhagaze byari bikirimo urushijo. Minisitiri w'ingabo w'Ubudage Christine Lambrecht yatangaje ko kuri uyu wa kabiri guverinoma yari iri kugerageza kugabanya ingano y'ingufu yakuraga mu Burusiya ngo yemeje koherereza Ukraine intwaro zo mu bwoko bwa Jabba tanks zifite ubushobozi bwo kudakorwaho n'ibitero by'indege. Umunyamabanga wa Amerika ushinzwe igisirikare Lloyd Austin yatangaje ko bishimiye iki cyemezo cy'Ubudage cyo kohereza izo ntwaro. Ati izo ntwaro zizafasha Ukraine kugira ubushobozi bwa nyabwo. Inkuru dukesha azira ivuga ko abarimo ambasaderi wa Ukraine mu Budage banenze ubutegetsi bwa Berlin ko bwakunze guseta ibirenge mu gutanga intwaro muri Ukraine, ibyashoboraga gufasha iki gihugu gutsimbura ingabo z'Uburusiya. Byavuzwe kandi ko Uburusiya butigaragaje nk'igihugu cy'igihangange nk'uko byari byitezwe, ndetse ko impungenge ku ngaruka mu by'ubukungu nko guhagarika gazi ituruka mu Burusiya ziri gutuma ubuzima bw'abanya-Ukraine bukomeza kuhatikirira. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga w'Uburusiya Sergei Lavrov yatangaje ko iyi ntambara ishobora guhinduka iya gatatu y'isi yose kubera imyitwarire y'amahanga, ndetse yaburiye amahanga ko ibyo byago ari byinshi kandi ko bigaragarira amaso. Reka twite gato turagaruka mu kanya n'andi makuru avugwa mu mikino. Hahiye! Kuri Canal Plus ibintu bihora ari umuriro. Championnat zikomeye ku mugabane w'Uburayi nka Champions League, Premier League, La Liga, Serie A, Ligue 1 na Bundesliga zose zigeze aharyoshye. Filme nziza, umuziki w'indobanure, ibyegeranyo byose n'ahandi wabisanga uretse kuri Canal Plus. Ubu dekoderi n'ibikoresho byayo byose biri ku mafaranga 500,000 gusa. Naho installation n'ubuntu! Gani duka rya Canal Plus rikwegera uyu munsi kuko iyi promosiyo izarangira tariki ya 31 Werurwe 2022. Ku bindi bisobanuro gana umucuruzi wemewe wa Canal Plus cyangwa uhamagare kuri 2200. Rya juru rya karindwi abasizi bahimbiye ibisigo bihasingiza mu kibonezamvugo kiboneye h'ubwiza nyaburanga butangarirwa na bose. Wari uzi ko ribarizwa mu butaka butagatifu bwa Norvege ahitwa Luxury Garden Palace. Usibye kuba horoshye kugera, hakaba hafite parikingi n'ubusitani byagutse, ni heza bihebuje ku bw'imiterere, imyubakire n'imitegurire yaho bigeranye n'ibirori by'amateka bihabera n'imihango yose y'ubukwe, harimo no kuyifotoreza n'ibindi byose. Si ibyo gusa kandi kuko tubafitiye restaurant bar y'agahebuzo, amapartement na maison de passage, tutibagiwe sauna na massage byose bikugabanyiriza stress. Waduhamagara kuri 0780 843 787 ukanadusura kuri Facebook na Instagram zacu Luxury Garden Palace. Murakaza neza. Ikaze mu makuru havugwa mu mikino. Ku munsi w'ejo kwa kabiri tariki ya 26 Mata, igikombe cy'amahoro hano mu Rwanda cyarakomezaga aho ikipe ya Gasogi United
ekinye ni ikipe ya AS Kigali aho umukino waje kurangira ikipe ya Gasogi itsinzwe na AS Kigali igitego kimwe. Umuyobozi wa Gasogi United ari we Kenisi yikomye abasifuzi nyuma yo gutsindwa na AS Kigali igitego kimwe ku busa, aho yavuze ko umusifuzi hatabane Gasogi United kuko yayihaye ikarita itukura itari yo Gasogi ngo nayo kandi yimwe penalty. Reka twumve icyo uyu muyobozi yabitangajeho. Mbere na mbere ntekereza ko ikipe yacu yagize mare chance premier, bagomba kuba turi hejuru ibitego bibiri. Deuxième mi-temps tuza kugira mare chance, ntekereza ko kuri njyewe rwose ku muntu iriya kosa yahesheje rero ni carte jaune ya kabiri, ntekereza ko arbitre yabaye très soft kandi babona n'amakarita yatangaga babonaga yuko nago arbitre uyu munsi yadusifire match nziza. Ibyo ntago natinya kubivuga rwose, this is a shame. Icya kabiri ndashaka niba ikipe nka East Kigali iririmba ko ishaka igikombe ishobora gukina match nk'iyi ngiyi itamporeza turi abantu 10 nabyo ubwabyo ni igisebo kuri yo. Urabona iratinze ubukino iraryama, izi ko dufite retour igitego kimwe kirahagije kugira ngo tuyerimine ikareka ngira ngo tuba twaje abantu bashaka kugira ngo barebe umupira abantu bishime. Ariko ntekereza yuko AS Kigali mwabonaga ko ari ikipe yadutinyaga, ni ikipe yaryamaga, ni ikipe yari ifite ubwoba. Ntekereza yuko retour sintekereza ko arbitre azakora nk'ibyo yakoze kugira ngo ashakishe rouge. Nabonye na penalty bakure kuri Marupango, ntekereza mwebwe mwabibonye gute, ntekereza ko yari yo bigenda gutyo. N'igitego ngira ngo cyacu banze ni umupira wavuye ku mukino wa Sigari kubita ipoturagaruka dutsinda igitego. Ntekereza ko uyu munsi nubwo twari dufite rouge ariko twagarutse twempoza umukino, arbitre niwe wahisemo nyine ubwo yahaye Sigari insinzi, ariko ntacyo dufite retour. Ntekereza ko federation ikwiriye kuduha ba arbitre bumva yuko nta kubera. Niba bashobora kuduha rubite sifira nk'ibyo sifira no munsi bazabireke twegwe tuvemo basindagiza East Kigali bayisunike kuko ariko ndabona ugendo rwayo n'urutarengaho rwa imbere y'amano yayo. Ikarita rero ni ntago mwajurira wenda bakabaye. Ntago twajya kujurira ubwo niba ya umukino uba wapfuye, ntago twajya kujya ngo tujye kujurira ikarita. Ubwo yayimuhaye ku bushake wabonaga yuko yatangaga amakarita avake hari ahantu uyu ni mugende Fabrice yakandagiye muri pango neza ubibona imbere ye amuhaje no kumuharuje. Ah, naho la jeunesse FC mu cyiciro cya kabiri yatangiye kugurisha abakinnyi mu cyiciro cya mbere. Mu yandi makuru y'imikino tugarutse muri Gasogi United, umukinnyi witwa Shyaka Fred yasinyiye Gasogi United kuri miliyoni zigera kuri 3. Naho muri Gorilla FC ho haravugwa ko bashaka cyangwa se bifuza abandi bane b'ikipe. Hanze y'u Rwanda imikino iri kuvugwa mu gihugu cya Tanzania, Haji Manara wahoze havugira Simba bakabavugira Yanga yavuze ko hazuzuza stade y'igihugu ya Benjamin Mkapa ku mukino haya makipe afitanye kuwa gatandatu tariki ya 30 Mata uyu mwaka 2022. Umukino ubanza Simba na Yanga zanganyije ubusa ku busa, kuri ubu Yanga ni ya mbere n'amanota 54 naho Simba ikaba ifite amanota agera kuri 41. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Shimira Irene Ismail wari uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka mbararikire gukomeza gukurikira gahunda nziza BTN TV yabateguriye. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola, ndabakunda.